Nikomereze. Abe make ariko nyacyure. Abe make Njyewe nyacyure. Ntabwo mucika ngo wenda ngo uzampemba ku kwezi cyangwa se ngo uransinyisha amakontara. Njyewe nshobora kuza nkagushutingira niba ari scène zingahe, yaba iryo 10 yaba 15, ukayampa nyikomereza. Kuko mwaravuze ngo njyewe ngo Yakamwana ngo na Ndimbati ngo nako ngo Maître Nzovu na Yakamwana na Maître Nzovu ngo na ba Nyagahene ngo nitwe bantu b'imbwa ngo tudafite icyo twimariye ngo muri industry nyarwanda. Mbese uzampa 10,000 umpereze 5, ayo mafaranga nko kuyagiza umuntu 5,000 ni umubyizi w'umuhede hano mu mujyi wa Kigali. Ese kuko ayo mafaranga mujya mubona yatugeza kuki? Bareza mukavuga ngo turi abantu b'imbwa ngo nta contrôle dufite. Ese ugereranije urabona ko abandi bagenda tuvuga Digidigi afite aho yasinye contrat, bakora batakora umushahara uraboneka. Umushahara uraboneka. Aka kanya uramutse ubonye umuterankunga wati njyewe yakangiye kumushyira mu masezerano yanjye muhe contrat aguha 70,000 ku kwezi, akwishyurira inzu, rimwe na rimwe n'agacupa kaboneka ukakanywa, ayo masezerano uba wumva wayasinya? Njyewe ayo masezerano ntabwo nayasinya kuko ababoss b'iki gihe ni ibisambo. Bose ni ibisambo, ni ingegera nabo. Niyo abonye ikiraka cy'200,000, yumva yaryamo nk'180 akaguha 20. Njyewe rero gusinya contrat rwose wapi, nta contrat nasinya. Njyewe ajya aba make muyamenye ataha. None se Yaka, Na mabuja niko byari bimeze, se yampembaga ari uko naje gushutinga, naba ntashutinze ça va, ariko akampa uburenganzira nkajya gukora n'ahandi mbonye ikiraka, nkagenda nkagikora, ayo bampaye nkayakontorora uko nshaka, kandi nangaburira mba niwe mu rugo. Urumva uriya ari nk'umubyeyi wanjye. Ubwo nk'umuntu washaka wari ufite igitekerezo cyo gusinyisha amasezerano, umukura inzira ku murima. Eba no kunsinyisha amasezerano rwose wihanagure, dukorana umpe make meza nyacyure. Ubwo hari abavandimwe benshi babitekerezaga ati se Yaka wabona umuterankunga akamusinyisha ayo masezerano, ejo n'ejo bundi twabona Yaka yagiye kwamamariza Airtel nka bimwe bya gisupusupu, yamamariza za MTN, kuko urabona ntabwo wakamamariza MTN udafite company runaka uturutsemo. Ntabwo wagenda witwa Yakamwana uturutse ngo Yakamwana uturutse Rebero ngo ngiye muri MTN kwamamaza. Yewe ebana, ibyo by'amakontara ntabyo nkeneye, kuko byo kunsinyisha contrat njyewe n'ayo mahirwe ndumva nta nayo nanabona, kuko njyewe n'uwansinyisha contrat, ariko gusa contrat umuntu yayisinya, ariko ikibazo ni ukubona wa muntu wizeye utari igisambo utakuriye, kuko abantu bose b'iki gihe bigize abayuku, bose ni ibisambo, ibisambo bose. Abantu bose bigize ibisambo. Yamaye. Ushingira ku cyo ubita ibisambo, nta muntu n'umwe wari wasinyisha wari wagusinyira amasezerano ngo ayice? Nibyo mbona abantu basinya amakontara ntibamarane n'amezi 2, ejo bakaba bapfuye ubufaranga kubera inda zabo, bakaba bapfuye ubufaranga, bakaba barashwanye. Ntawe njya mbona hano b'abahanzi baba bafite amakontara n'abantu ariko ntibamarane n'ukwezi. Kubera iki? Ubwo wowe nibyo wirinze ibyo ngibyo. Buriya rero ngo nzajye gushwana n'umuntu dupfuye ubufaranga bw'amafuti ngo contrat n'iki, usange tujya kuri YouTube turi gutukana dushwanashwana. Ngewe umuntu uzankoresha uzajya umpa ikiraka nze nkore, umpe make nicomokere, nawe ugumane. Nibura se urabona amasezerano, hari ukuntu umuntu aba afite filime aba ati iyi filime ngiye kuyikora igihe cy'umwaka cyangwa se igihe cy'amezi Yakora 5. ikintu. Tugana ku musozo, Yaka, ni iyihe videwo cyangwa se bimwe mu bikorwa byarangaga Ndimbati umwibukiraho ku buryo uyu munsi uvuga ati nari mukumbuye? Bo Ndimbati twakinanye by'umwihariko muri Gatarina, filime ya Mabuja Mutoni Asia, nubwo yerekeje USA, hari ahantu yakinnye ari kuvuga Igishinwa. Ndimbati rwose ha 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 ha. Ndimbati ni umuntu mbese wanshimishaga cyane. Ahandi noneho niba ari muri nuza muri iriya filime yabo yindi Papa Sava. Papa Sava, handi avuga ati ngo rwose ngewe. Ngo ibiryo byarananiye kandi ari kurumira ikirayi kingana n'aka gatwe kanjye. Cyane rwose akakimira, ntabwo ngo reka buriya njye ngo n'ubundi njyewe ibiryo byarananiye. Kariya kantu nako rwose kangeragaho nkavuga ati kabisa uno mutipe araryoshye. Yaka, ndabona umwanya usa n'ubaye mutoya, reka dushimire wowe wabashije gufungura iki kiganiro, ndetse niba utarakora subscribe dugusaba gukora subscribe. Umutumirwa twari turi kumwe ni Yakamwana aka Inkoni Gasore Pacifique. So, ikindi nashaka kuvuga gusa, mabuja naramuka yuriye uyu munsi ebana agira ikirere cyiza, cyangwa se naramuka yuriye ku wa mbere azagira ikirere cyiza, ariko amfashije niba azurira ku wa mbere ambwire rwose ku cyumweru mbe ndi i Kabuga ngende musezerewe. Bye bye. Ciao, ciao. Reka tubashimire cyane bari bakurikiye Urunana TV. Umwanya tubaye mukeya, tugiye mu kandi kazi, ariko byose tubikora ku bwanyu, tugusaba gukora like, comment and share. Thanks.